Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Twaganiriye kuri Misa n'ibice biyigize, tureba n'ubukungu bukubiye muri ibyo bice nubwo tutari tubizi. Uko Nyagasani Yezu yadusobanuriye rero twagiye dusobanukirwa, aho tumariye gusobanukirwa rero twatangiye kujya tujya mu misa itari y'umuhango, itari y'umugenzo, ahubwo turi muri misa koko, tuyirima ariko koko. Abavandimwe benshi cyane murashima amashimwe arahari, hari n'uwambwiye rwose ati ndashaje mu by'ukuri imyaka yo ni myinshi, ariko igihe cyose nagiriye mu misa nari ntaramenya agaciro ka misa. Nyagasani Yezu rero yatugiriye ubuntu aduhishurira misa ku buryo buri wese aranezerewe. Mbere y'uko rero tujya mu buhamya abantu bagiye batanga kuri misa cyangwa se n'ubundi buhamya abantu bagiye batanga, ndumva byaba byiza kubanza gusubiza bimwe mu bibazo abantu bagiye bambaza bijyanye na misa. Ikibazo abantu benshi mwagiye mumbaza kenshi ni umuntu w'abantu bambajije ngo iyo umuntu aje gukora yakererewe mu misa, ubwo nasanga Yezu yamaze gutanga umugisha wo kwinjira? Kuko twaje gusanga yuko Nyagasani Yezu abategereje abantu bose ateze amaboko akaza, nuko ukaza wahagera nyine akaguha umugisha ukinjira. None undi muntu araje asanze bari mu isomo cyangwa se bari mu ivanjiri cyangwa se bari gutura, ubwo Nyagasani Yezu ntaba yamaze gutanga umugisha wo kwinjira? Igisubizo ni oya, kuko impuhwe z'Imana zitagira umupaka. Ni ukuvuga ngo iyo wageze ahatagatifu wowe wabaye umutagatifu, kabone naho wenda wowe utamenye ubwo butagatifu uburyo wabwakiriye, kuko n'aba bandi bahabwa umugisha wo kwinjira ntibamenya ko bawuhawe. Yezu rero we areba kurusha abantu. Mu bibazo byose abantu bagiye babaza, hari igisubizo kimwe nibuze gutanga kiri rusange, nuko Imana yacu ntabwo ari mekanike, Imana yacu ni flexible. Iyo bavuga rero ngo umuntu ni flexible, ni ukuvuga ngo ni umuntu ushobora kubwirwa akumva kandi akaba yava ku izima cyangwa agahindura igitekerezo yari afite. Iyo umuntu ari mekanike ni umuntu utavanwa ku izima, icyo yatekereje kikaba ari uko nguko kimeze. Imana yacu rero impamvu itari mekanike ni uko iyo uyibwiye uti Imana rwose urabona irabibonerega, si na ngombwa kuyibwira ngo Mana ngo urumva ngo byangendekeye gutya, oya Imana yo irabibona. Haleluya. Ni ukuvuga ngo wahagurutse waje mu misa, ukuba wagize umutima wo kujya mu misa ubwabyo ni ingabire ya mbere. Burya hari abantu benshi batajya mu misa kubera impamvu z'ubunebwe, kumva akicara akavuga ngo akose ngo misangwa ubwo ngo ndagerayo, kuko ibice bya misa burya turabizi mu mutwe, ngo ndagerayo ngo basome ijambo ngo bagire gutanga bagire gutya ngo bagire gutya, none ugatangira kubishyira ku murongo mbere y'uko ujya mu misa, none ugatangira kumva bikubihiye deje utaranajya mu misa. Hari abantu bameze gutya, hari n'abandi bavuga ngo ku cyumweru nagiye ngo ntabwo uyu munsi ndi bugeye. Mbese muri make icyo nshaka kubwira abagenzi bagana mu ijuru, nuko kumva ufite n'iyo nyota ya misa ubwabyo ni ingabire, ikintu gikomeye. Rero ikindi nuko icyo ugomba kumenya nyine, nuko iyo uhageze ni ukuvuga ngo Imana iba yaguhaye umugisha deje ugihaguruka ukigira icyo gitekerezo Imana iba yamaze kuguha umugisha, ukagenda wagera aho hantu hatagatifu rwose ugahabwa umugisha. Uku navuga ngo ni nko guterwa akuriya coronavirus icyaduka mu Bushinwa, tuyibona nyine tutaramenya ko ari ikintu kizakwira ku isi yose, twumvaga bavuga nyine ngo hari indwara ngo yateye, nuko bakerekana nyine amavideo ukunda abantu basohoka mu ndege nyine babapiriza imiti ntazi uko yitwa, ariko babapiriza nyine n'ama babatera mbese imiti kugira ngo mbese icyo cyorezo kibataba bakinjiranye cyangwa se mbese muri make hari nk'imiti bafuherera abantu kuriya bayitera nyine nk'uko batera mu myaka nyine bari kuhira imyaka. Ubwo rero ni ukuvuga iki, Nyagasani Yezu abahagaze abaha umugisha, ariko abamarayika baba bari aho nyine batera ayo mazi y'umugisha ahantu hose kugira ngo buri wese aze kubonaho. Noneho rero ukinjira kuriya udashobora gusanga amazi y'umugisha yakamye, ndavuga urabona nka hariya za kiliziya nyinshi zigira amazi y'umugisha, mbese umuntu akoramo ku muryango yinjira. Uko udashobora gusanga ariya amazi yakamye
kwiza kiliziya zibyitaho birumvikana niko wagereranya ko ni muwe z'Imana zidashobora gukama n'uwo ngo uko na wagukubuza gukoramo murarya amazi igihe cyose uhagereye ni nako nta no wakubuza kugera ku muwe z'Imana igihe cyose uhagereye bityo rero nkaba nshaka kubabwira ni igihe waje uhagereye Imana iguha umugisha w'uwahageze uko biri kose utandukanye n'utahageze Nyagasani Yesu rero arahari kugira ngo aho umugisha binjira arawubaha ariko nagavuga ngo umugisha urarangiye ngo ubwo abazanyuma ngo barasanga kirizi yifunze cyangwa se ngo abazanyuma ngo barasanga umugisha nawe umaze oya umugisha w'Imana nurangira uhoraho kandi Yesu twegere tubyibukiranye dutyo nago Yesu ari bene wa wundi ugiye hari akwicaramo kurari tarubwo Yesu naho ngaho ari oya aberaho si cyarimwe ntitubizi aberaho si cyarimwe akorera byose rimwe numushobora byose kubera ko ari umushobora byose rero ashobora kuba arahanga ari gutanga umugisha akaba ari hari abari gusengera nubwo tuvuga ngo abari mu misa mu buryo twamenye ariko nagari kuvuga ko babandi batagiye mu misa bazasenga Yesu ntibamubone kora ko ari guse cyangwa se Niba wenda turi mu misa wenda muri Sainte Famille par exemple ntabwo bari muri Saint Michel bazamubura ntabwo bari muri paroisse wenda zo muri diocese wenda ya Cyangugu batazamubona kubera ko ikigali bari mu misa ntabwo bari Roma bazaba bamwikubiriye kubera ko bari muri Saint Pierre mbona naha bari muri za kiliziya ziciriritse abo ntibari bumubone n'abari muri chapelle bari guturamo igitambo ntibamubona ngo none oya suko nyagasani Yesu akora n'ubwo ngo wa wundi uri muri Saint Pierre aratura nyagasani Yesu arabahari wa wundi uri muri paroisse aratura nyagasani Yesu arabahari wa wundi uri muri chapelle ahantu aratura nyagasani Yesu abahari n'abandi bari gukora misa munsi y'igiti cyangwa ku kibuga ahantu Yesu araha mbese abera hose icyarimwe bityo rero ndagira ngo nkubwire ukuboko kwe nago kumugara kubera ko misi itangiye ngubwo birarangiye ngo noneho kakaboko katanga umugisha birarangiye oya no kuvuga ibitangaze nyagasani ko ibintu nyagasani Yesu akora ni ibintu tudashobora kumvisha ubwenge bwacu ariko icyo tugomba kumenya nuko nyagasani Yesu iya harabahari haleluya iya harabahari kandi hararabikora byose bityo rero uhageze kuri icyo kibuga nyine nyagasani Yesu yatanze umugisha urahageze usanga nyine misa yatangiye nta kinjira urakomereza ku mugisha wawe usanze mariko nawe no kuba wakandagiye aho hantu bwabyo n'ahantu hatagatifu haleluya Musa Imana yaramubwiye ngo kuramo inkweto wo guko wagaza ara hatagatifu none ni gute we wajya mu kiliziya ukamva ko utarahatagatifu ariko kubwi impuhwe z'Imana ntidukuramo inkweto kubwi impuhwe z'Imana mbese hari ibintu tujambagira hatagatifu ntitugire ikibazo ariko ni kubwi impuhwe z'Imana wa Yesu rero watanze umugisha ku bagiye kwinjira ni wa Yesu munyampuhwe ni we uri muri iyo misa ni we mbese ni wa Yesu munyampuhwe ni impuhwe ziba zitwikiriye aho hantu mbese ziba ari igisagirane koko uretse nabaje mu misa noneho tugaruke muri ibi bihe bya coronavirus muziko ari abantu benshi babona misa kuri internet cyangwa se bakazibona bakoresheje zoom cyangwa ngo bakazibona kuri radio mbese cyangwa kuri za televiziyo ubwo nabwo tukitwa ko turi mu misa nubwo turi kwikurikira kuri radio Maria cyangwa sahandi ntabwo icyo gihe ntabwo tuzavuga ngo none nta mugisha utangwa ngo kora ko ngo tuba tutahageze kuri icyo kibuga aho nyagasani nyine nagiye gutangira umugisha we ntabwo ari cyo bivuga umugisha w'Imana tugeraho kabone naho waca mu byo twebwe tutatekerezaga ntabwo bavuga ko tudafite umugisha kora ko coronavirus yatumye abantu benshi batakijya mu misa oya dufite umugisha muhumure kabone naho ware bera misa kuri televiziyo waba ufite umugisha kabone naho wajya aho iri nanone utari ukwiriye kuhabwa n'uhabwa kuko abatawuhabwa nabo twabaganiriyeho kandi twarabumvise niyo mpamvu ngiye mbwira abagenzi bagana mu ijuru mwihangane mube mubabona kabone naho wenda mwaba mwakererewe gukererwa nibitubera impamvu yo kutaronka imbabazi z'Imana ubwo rero twavugaga umuntu wakererewe kandi nsubirije ibibazo byinshi kuko hari n'umuvandimwe wigeze kumbwira ati se mama Louise twajyaga tugira misa ariko kubera coronavirus ntabwo tukibasha guhura twinginze n'abapadiri hari ibihugu bimwe na bimwe abantu navuga ngo baprofitiyeho
rwose baravuga bati na misa zo kuri Zoom nago tuzishaka n'izo kuri televiziyo n'itushaka na misa zo kuri radio nago tuzishaka ahandi mu bihugu bifite ubukristo aravuga bati nubwo guhora bidakunda basi noneho nimukore misa kuri radio hasi no kicara iruhande rwa radio uvuga uti ndi gukurikira misa ariko hari n'andi bavuga bati n'izo radio zivuga izo misa nitubishaka mbese ni ukuvuga ngo abantu benshi bahawe igihe cyo kugaragaza ibitekerezo biri mu mitima yabo Emmanuel yaraje Emmanuel Kristo haleluya ngo niwe waje kugira ngo agaragaze ibitekerezo biri mu mitima ya benshi none rero coronavirus noneho nayo yabaye nki nihagararaho kugaragaza ibitekerezo biri mu mitima ya benshi ugasanga abantu benshi ntabwo bashaka n'izo misa zo kuri radio urumva iyo giye bari ubu pagani noneho rero umuvandimwe ati mama Louise tubwire buse koko tutakibona misa ubuse bizagenda bitende ahubwo ariko njyewe hari icyo nemera nuko nyagasani Yesu atazagukiza atazakubaza d'abord n'agazakubaza ibyo utashoboye kubera ko utarubishoboye azakubaza ibyo utakoze kandi warubishoboye ntabwo azakubaza ngo kuki ngo utumvaga misa ngo muri iki gihe cya coronavirus kandi azi neza ko icyo gihugu urimo batanabyemera ntabwo ari icyo azakubaza ariko nubundi ntabwo nyagasani Yesu akoza ngo mbwira misa wumvise umubare wazo ntabwo ari we azakubaza ubwo azakubaza ngo misa wumvise zakumariye iki aho niho rero navuze mu ijambo ry'Imana ubwo tugiye gutaha mu minsi ishize twabiganiye mu gutaha tugomba gutaha twibaza ngo tutahanye iki gutaha ndatashye nibyo utahanye iki ufite umugambi we ubundi mbere yo gusoza misa wakabaye wibaza icyo kintu uvuga se ndarangije iri sengesho rirarangiye ariko se ubu ntahanye iki birashoboka ko waba utibuka n'ivanjiri basomye birashoboka ko waba utazi n'izina rya padiri wasomye misa yewe birashoboka ko utazi n'uwo mukristo mwari mwicaranye ariko hari icyo uzi nuko hari umubiri wa kristo wahawe nuko hari ubutumwa wahawe muri iyo misa kandi ubwo butumwa bakaba ari ubwo kuboneshereza abari mu mwijima none ugiye kubikora gute icyo nicyo cyihutirwa ntabwo tuzabazwa umubare wa misa twumvise ntabwo tuzabazwa impamvu padiri atatanze misa kubera ko babimubujije ibyo ntabwo ari twe tuzabibazwa ababibujije nibo bazabibazwa ariko natwe ari byo tuzabazwa ese mu gihe utabonaga iyo misa bwo wari wifashe uti ese twemeze ko iyo misa ariyo kamara kugira ngo ubukristo bwawe buzamuke nanone nyagasani Yesu arebye akavuga ati kamara ni misa kugira ngo uyu mukristo abashe kugera mbese ku butungane nyabwo akwiriye kubona misa azayiguha ariko niba nyagasani Yesu avuga ati misa ntabwo ariyo yihutirwa ni ukuvuga ngo arareba kuri wowe agasanga misa yego uyibonye ntabwo ari bibi ariko siyo yihutirwa kugira ngo ugere mu gakiza bavandimwe tubyumve hari abantu benshi cyane bari mu kibi kandi bibwira ngo naba Kristo ngo rwose ngo ngende mu Kristo uri mu Kristo ndabyemera nange ndabyemera rwose ariko se mu Kristo udakora ibikorwa byo gukiranuka uri mu Kristo harya uganahe ndo mu Kristo narabatijwe rwose kandi ngenjya mu misa buri gihe sinsiba misa koko kujya mu misa n'itegeko rya Kiriziya ariko rero nubwo ari itegeko rya Kiriziya hari abantu bayisiba ni itegeko ry'Imana rwose urajye wubaha umunsi w'Imana rero akaba ari umunsi Imana yaruhutseho ndabyemera isabato yacu twayihize ku cyumweru ibyo si cyo kibazo rwose nta nubwo nyagasani akubwiye ngo kubera iki ngo isabato ngo mwayikuye kwa gatandatu mukayishyira ku cyumweru ibyo twarabisobanuye ko ku cyumweru umunsi Yesu yazutseho akaba rero twiziza izuka rya Kristo ni ukuvuga ngo ni kuwa mbere w'isabato ibyo ntituzirwe tubijyaho impaka isabato ni kwa gatandatu none rero twafashe gahunda ko tuzajya dusenga kuwa mbere w'isabato ese uwo wa mbere w'isabato wo turawubahiriza abantu benshi kandi njyewe ndabazi bari mu rugendo rugana mu ijuru ariko ku cyumweru barakora abandi ntabwo bajya gusenga kubera ko ku cyumweru ari umunsi w'akaruhuko ni umunsi baba bari kwita ku byo mu rugo mbese ibintu birakomeye ngaba abakristo turi bo twarangiza ngo ariko ngo disi ngo hiwe ngo ubuse koko ngo padiri ngo ko atadusomeye misa ngo kuri radio Maria ngo noneho ngo nanubwo numvise misa ose wageze ngo nicyo uzabazwa ubwo rero umuvandimwe naramubwiye ni muvandimwe rero humura
Nyagasani Yezu nabona kwiyemeza ari ngombwa zayibaha, ariko igihe atarayibaha nimukora ibikorwa byo gukiranuka, uhumirize n'abandi, ubabwire ngo igihe bitarashoboka nimureke dusingirize Imana mu mitima yacu mu bikorwa byacu. Haleluya, ndizera yuko turimo kubyumva abavandimwe. Nabwo icy'ingenzi ari umubare wa misa twumvise n'aba soma misa, icy'ingenzi si umubare wa misa zasomwe, icy'ingenzi ni nakuyemo iki muri ayo masengesho navuze. Ese n'uruhe rumuri ndi gucanira abandi nk'uwagiye mu misa koko? Mu minsi ishize ntago mwari muzi uburyo misa wenda ari iy'agaciro, bigatuma uva mu misa ugatangira gutukana, wava mu misa ugatangira ugahitira wenda hanahana, ukabanza kujya kuvuga runaka mbere. Hari abantu wenda tuvuge ngiye mu misa, noneho ku irembo aho nca ni ku irembo wenda ry'umuntu w'inshuti yanjye, ariko uretse icyo gihe nta kindi gihe wenda nzamubona. Avuga uti uyu munsi ndajya mu misa, ngo niko twapaganga iwacu kera mu giturage, ngo niyo mvuga kera so kuvuga ngo uyu munsi byarahagaze nuko ntakiri mu giturage. Uyu munsi ndajya mu misa ya mbere, nimva mu misa ya mbere ndajya kwa runaka nge kumureba, nce no kwa runaka mbone gutaha. Abantu benshi rero ku cyumweru bakabona n'akanya ko kujya mu kabari, mbese inzoga zanyobwaga ku cyumweru, mbese ucuruza yaranguraga nyinshi zo ku cyumweru, mbese kwa gatandatu wari umunsi wo guhinga, wari umunsi wo kumesa. Henda byibuka rwose nimugoroba tukakubura imbuga, mbese yewe n'indabyo tugatera si nakubwira, ariko ku cyumweru tukaba tudashobora no gufata ku mweyo. Yewe nge nzi ko no guhinga ku cyumweru bitemewe, ariko rwose ngeze i Kigali naje gusanga nta kizira ngo kiriza yakuye kirazira. Iki Kigali barahinga, ku Kigali kiraguteye rwose, Kigali nta kibazo. Ibintu byose barikorera bajya mu misa ku cyumweru, amaduka bafunguye, ndavuga mu mijyi simvuga Kigali yonyine, ndavuga n'indi mijyi y'ahandi. Abantu benshi hari abantu bakora ku cyumweru. Nabwo rero icyo Nyagasani Yezu azatubaza, ntabwo azatubaza imisa twumvise, ahubwo azatubaza eseye ni gute witwaye mu buzima. Ubonye wanakoze ku cyumweru, ngiye aho ibihe bigeze nsigaye noroshye ubuzima, havuga nacyo reka dukore ku cyumweru, ariko twibuke gusangira n'umushonje. Ariko turagenda tugakora ntibigwira. Umuvandimwe umwe yarambaje mu minsi ishize nubwo wenda bitajyanye na misa, ariko nacyo ni ikibazo nari nkwiye gusubiza nkirahangaha. Yarambaje ati se, ati mama Louise, ati rwose ati ubu ngubu ko mpembwa mbese amadetaye z'umushahara, ati banki igakuraho nkishyura banki, hanyuma nkagira gutya ngasigarana duke tutari buze no kurangiza n'icyumweru, kandi uwo twashakanye nawe akaba ari bene wa muntu uzi gucunga uzi no kubibara byose, ese ubwo icya cumi nagitanga gute? Ndamusubiza numva rero icyo ngicyo ni ubushake bw'umutima w'umuntu. Icya cumi tuzi ko tugomba kugitanga, ariko ntabwo nakubwira ngo uzagitange gutya, kuko bizaterwa n'uko wiyumvira. Gusa icyo nzi cyo nuko uramutse ufite umubyeyi, mama cyangwa papa, utabura uko umufasha kubera ibyo bibazo, wakwiyaranje ufite uko wakwiyaranje. None rero yabigeze ku Mana usanga twatangiye kwibaza, ariko nyamara ya Mana mujye mwibuka ko ariyo dukesha ubuzima, ya Mana mujye mwibuka yuko ariyo ituma dukora bikagenda, ya Mana mujye mwibuka ko ariyo duha umugisha. Erega ujye utekereza yuko hatabaye Imana n'ibyo dukora ntibyagenda, hatabaye aha Kristo n'ibyo turimo ntabwo byabaho. None rero ngewe ndakwibwira nk'umugenzi ugana mu ijuru, niba wiyemeje basi genda ukore ku cyumweru, ariko ibyo ukora ubisingirize mu Imana. Wibuke ko hari umukene uri hafi yawe, wibuke ko hari umuntu uri buze kurya kubera ko wowe wakoze. Niba aricyo kikujyana mu kazi ni ukuri urahirwa, ntabwo Imana izagucira urubanza kubera ko wakoze ku munsi wayo, nayo iza kubona wenda bitagize yari kukwambura umwuka, ntiyawukwambuye rero. Ariko noneho icyo nashakaga kuvuga, hari abantu benshi batasobanukirwaga misa. Misa utasobanukiwe ntabwo Nyagasani ari buze kuzikubaza uyu munsi, ngo kuki ngo utarusobanukiwe icyo konsekarasiyo uko bigenda, uzamubwira uti dawe ntabwo nari mbisobanukiwe nyine. Ariko ahubwo azakubwira kuva wabimenya wahindutseho iki. Ese nukijya mu misa ukambwira ko nuza kuva uza guca kwa runaka na runaka,
kandi rimwe na rimwe ujyanywe n'iki n'amagambo kujya kuvuga ibitagenda he mbese warabimenya mbese nawe warabimenya kandi ubwo uvuye mu misa wahagereye ugasanga ngo hemwe ariko ngo nawe ejo akagwa ugakabara guhaye mukicara ku rwagwa ngo mwariye umubiri wa Kristo mukajya ku rwagwa ugataha baguteruye mu maboko umva bwa Kristo koko bagenze tugana mu ijuru iki ni igihe cyo kwikosora nyamara nyagasani yeze aratubwira ati murabe maso uwo munsi utazabatungura ikindi kibazo umuvandimwe yambajije yaravuze ati se mama Louise ucererewe mu misa ushobora guhazwa igisubizo muri rusange gikubiye no muri ibyo nahoze mvuga igisubizo ni yego kubera ko icyagukerereje Imana niyo ibikizi igisubizo ni yego ni ukuvuga ngo icyo nshaka kuvuga niki ntabwo umuryango ufunze ku bantu bakererewe ngo nibajya guhaza n'ikimenyimenyi na Kristo ubwe nabwo ajya afunga ngo avuge ngo umuntu uje guhazwa ngo nagera ngo imbere byashoboka ngo nagera imbere y'Ukaristiya wenda igwe hasi cyangwa se mbese ye kuyihabwa ntabwo bijya bibaho Kristo udakinga rero ni umubyeyi urambuye ngo twese twinjire haleluya yego birashoboka rwose wakererewe ugeze mu kiliziya nakugeze ugeze mu misa usanga wenda bari ku bageze mu gice kiniki ese wahazwa ese ni iki gice baba bagezeho ukabuta cyemereye guhazwa ubundi muri muri liturujiya mu buryo bwo kudushyira ku murongo kuko buriya kiliziya igomba kudushyira ku murongo kugira ngo hatabamo akavuyo muri liturujiya rero bavuga yuko iyo umuntu aje agasanga ivanjiri yarangiye ubundi atakabaye ahazwa ubundi niko bavuga ivanjiri irangiye n'uvuga ngo mu Kristo yakagombye kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukaristiya ubundi misigizwe n'ibice bibiri mu by'ukuri ni ijambo n'igitambo kumva ijambo ry'Imana rero tukanariganiraho ni igice cya mbere noneho igitambo cy'Ukaristiya ni igice cya kabiri iyo usanze ari igice cya mbere cyarangiye ni ukuvuga ngo uba wumvise igice cya misa ntabwo uba wumvise misa yose ndabyibuka ko kera bajyaga batubwira bati niba wagiye mu misa ya mbere ugasanga bageze ahantu wenda ho gutura cyangwa se bari kwigisha ijambo ry'Imana ivanjiri ubutaha cyangwa se misikurikiyeho uyitegereze uze gutaha wumvise ya vanjiri no kuvuga ngo wavaga muri iyo misa ya mbere ikarangira ugategereza ya kabiri noneho bagasoma bagera ku ivanjiri aho mbese wasanze bigereye mu misa ya mbere ubwo ukavuga uti noneho numvise misa yuzuye noneho rero ibyo ngibyo ni ibintu navuga bigenda bicika abantu basigaye bajya mu misa kubera speed bari wiruka vuga uti nta mwanya nifitiye rimwe na rimwe n'abakererwa misa ku bushake mwerekanwa ndagiye ngo mukanya ngo nsange byibuze bari guhazwa ngo byihute usanga mbise ni ukwikura ni nko babyita kurangiza umuhango ariko ayo ni amakosa nyiraho ngaho wenda reka nkivuge kugira ngo nacyo kigendere hamwe mu guhazwa ushobora guhazwa mu misa zombi uvuga ngo numvise misa eshatu ku munsi ushobora guhazwa gatatu ku munsi biremewe ikibi ni uguhazwa rimwe mu misa ebyiri ibyo ntabwo kiliziya ibyemera ni ukuvuga ngo mvuye guhazwa ndaje ndashimiye hashira akanya nkongera ngasubirayo mu misa imwe ayo ni amakosa ariko niba wenda mfite gahunda zituma numva misa zose nemerewe guhazwa mu misa zose icyo ngicyo nacyo nagiraga ngo abakristo bacyumve noneho rero cya gice cya misa ubundi kiliziya yemera cyari cyo wenda uje ugasanga batararangiza ijambo ry'Imana mbese batarasoma ivanjiri bashobora kuvuga bati wakererewe ariko byibuze ijambo ry'uwo munsi uraritahanye kuko iryo jambo ni ubutumwa tuba turi guhabwa buri buze kuduherekeza mu buzima bwaho nituvaho aho hantu mbese ni itara turi gucanirwa none usanze itara bamaze kuricanira abandi ubwo biragenda bite nuko ubwo rero bakatubwira bati niba ari uko nguko bimeze icyiza wavuga ko nta misa wumvise cyangwa se ugategereza indi ikurikiyeho mbese muri make ukamenya ko hari ikindi ugomba gukora
noneho ngaruke kuri ya mana yacu rero ari nayo yashyizeho izo gahunda zose dufite imana flexible imana yacu kuba ari flexible rero biradufasha cyane ni ukuvuga ngo izi cyagukerereje twebwe tugiye muri gahunda kuvuga ngo ukererewe abakerewe igihe kingane ubwo ni navuga ngo ni ibintu rusange kandi nitegeko kuri buri wese ariko noneho ijambo ry'Imana riratubwira ngo nabwo tugengwa n'amategeko kuko twabaye aba Kristo haleluya amena nabwo tukigengwa n'amategeko si ukuvuga ngo aya mategeko akirize ngo tuyirengagize oya ariko imuwe z'Imana ziruta amategeko Jongi ibyo ndizera yuko tuza kubyumvikanaho neza za mwezi imana rero nahageze imwezi imana zirantwikira mageze imwezi imana ziramfata ndetse hari n'isengesho tuvuga njyewe rirya sengesho rwose iyo nakererewe misa ntabyiteye oh iyo sengesho ndarivuga cyane nkavuga ni nyagasani sinwe ko akwinjira mu mutima wanje ari kuvuga ijambo rimwe gusa roho yangirakira none nabuzwa n'ikiguhazwa Badet umubiri wa Kristo duhawe utubesha uzatugeze mu bugingo bw'iteka amen none narangiza simpazwe nta mawimana wo ukizibyaha by'abantu tugirire imbabazi kandi abo bari gusaba imbabazi bavuze n'isengesho ritangira misa no kuvuga ngo baracyemera ko ari abanyabyaha nanjye wenda uje gasanga bari mu kwitugirira imbabazi nanjye ndinjira mu bandi nanjye msaba imbabazi muri bo noneho mpabwo umubiri wa Kristo wo mbaraga zanjye wenda uri buze kunera imbaraga zo kuzazinduka ubutaha ubwo rero ni mu mwezi imana aha mu mwezi imana rero ntago ndi buze kubwira buri wese ngo byemere uko mbivuze oya gusa ndababwira iki mwezi imana zikora nuko zihanagura urubanza ducibwa kubw'amategeko haleluya noneho rero ku mwezi imana imana izicyagukerereje ngewe ni impagarara hariya nk'umuntu ushinzwe sekirite ku kiliziya avuga ne umuntu wese uje misa yatangiye ntagomba kwinjira ntabwo wakwinjira ariko imana ntabwo ari ukubikwa ntabwo ushyiraho abamarayika bo kudusubiza inyuma kuko izi ko ari umubyeyi kandi umubyeyi yamenya ibibazo by'abana tuvuge waruhagurutse uje mu misa urageze mu nzira imodoka iguciye iguteye icyondo wareba ukavuga utubuze ndajya mu misa sakurikira nsubira mu rugo mpindura umwenda mpite njya mu misa ubwo mu kujya kwiruka ujya guhindura ukabura kererewe iyo ni impamvu yumvikana hari indi mpamvu ishobora kumvikana uri kugenda ugiye mu misa ugize gutya imodoka cyangwa igare iraje irakugonze wikubise hasi rwose ukoze accident mugiye kureba usanze nta kintu baye ukumva mbese ushobora no gukomeza urugendo ukavuga tuko biri kose reka ngere mu misa ko nari ngiye mu misa ubwo urakererewe ariko ntabwo ari impamvu guturukaho reka rero nkubwira umuntu udashobora utemererwa guhazwa ni umuntu wikerereza misa ku bushake avuga ngo ato Mwereka mwenze gusanga bari guhazwa ngo njyewe niho ndi bugende. Icyo gihe kabone naho padira abatabizi, kabone naho abakristo baba batabizi ariko Yesu arabizi. Azi cyagukerereje, azi ko ari negligence niko bayita. Gusuzugura ibintu, kumva ko ntacyo bivuze. Ariko niba wakererejwe n'impamvu yumvikana. Manira kubona. Ubwo rero abagenzi bagana mu ijuru, ndagira ngo mbasobanure mbabwire ni imana yacu ntabwo ari imana ishusho abwo ni imana umubyeyi ni imana umunyamuwe ni imana idukunda cyane haleluya bityo rero kubera urukundo rwayo imana igira impuhwe irakureba ikavuga tese mwana wanjye ko nduzi sumeze gutya ese koko ko turi abantu bakuru abenshi muri twebwe turi bakuru reka tuvuge umuvandimwe wawe akugezeho yambaye ubusa Uretse urwango rwateye muri iyi minsi mu byukuri wabona umuvandimwe wawe yambaye ubusa ukamureka akagenda kandi ufite imyambaro yamukwira Reka tuvuge umwana wawe avuye ku ishuri yanyagiwe kwa kundi ubona yanyagiwe nyine ari kugenda shishiza araje yinjiye mu rwa mubwira ngo guma muri iyo mvura ngo ukomeze uyihagararemo ngo kugera ubwiguhitiraho ngo kuki wakererewe oya ahubwo nk'umubyeyi icyo ukora ni iki
cyangwa nk'umuvandimwe cyangwa nk'umuntu ufite kimuntu muri wowe ubyo ukora niki uramubwira uti yobango kamana wabuze koko wabaye gutabuka ubona ashaka umutaka ngo mutwikira ko kanya kugezeho busi koko mwana wanjye koko busi ibi nibyo busi yo wugama ukumvugize n'igishyika ndetse ukaba wanarira kubera iki umwana nyine yaje nk'umwana mu bujiji bwe yaje nk'umwana noneho rero wowe icyo gishyikura kigira urumuntu urumuntu kandi imana izo mufite niyo yaziguha none yaraziguhaye yo isigara nta muhigira ewa abacererewe mugome hari inyuma y'ikibuga ubwo imvuri banyagirira yo shitani barire yo nakazi kanyu mwakererwaga mukora iki ubwo niko imana yabiri gukora oyi imana no mubyeyi yavuga iti bana banje ndambuye amaboko ngo mbakire mwese karibu bana banje yewe niyo waza bari gusohoka ukavuga uti nanjye nje gushaka umugisha w'abatashye imana irawuguha haleluya nukuri nuwo mugisha utaha mbese ntiwahagijwe niwashimiye urahageze usanze padre gutanga umugisha uti nanjye ndashaka umugisha barawuguha kandi ukagufata ndetse rimwe na rimwe ukaba wanarusha wa wundi wazindutse adafite roho yo kwikosora ukaba wamurusha n'amahirwe bageze tugana mu ijuru rero tujye dusobanukirwa ikimana dushakaho ntitukabe nk'abantu bagenda mu kintu cy'ikigare icya mbere tugomba kwikuramo nk'abagenzi bagana mu ijuru ni ukwikuramo kw'imana ibereye hariya guhana gutanga amabwiriza kureba uko akurikizwa no kuya iyi imana iza kubimeze gutyo tuba twarapfuye kera twese twagiye tugira ibihe bibi by'ibyaha ariko imana ntiyadutegeye muri ibyo muri ayo makorosi imana yagiye tugirira impuhwe iratwihanganira iradutabara iradukiza kubera kwidukunda haleluya urwo rukundo rero ntabwo rugarukira mu buzima bundi ngo mu misango niro hagere mu misa i padre aratagiye ubwo utakoze ku kimenyetso cy'umusaraba fini oya ntabwo ariko nyagasani Yesu akora nyagasani Yesu ni umubyeyi kandi agira impuhwe hanyuma rero hari ikibazo numvaga nshaka gusubiza nubwo kitajyanye na misa ariko umuvandimwe wakimbajije numvise byaba byiza ko nacyo gisubizwa muri rusange ni ikibazo rero umuvandimwe yambashije ambwira ati se ati ko tuzi ububabare burindwi bwa Bikira Mariya ubushize nshobora kuba naragikomoje ariko numvaga nifuza ko twakivugaho nanone ati ububabare burindwi bwa Bikira Mariya ati nubwo yagize mbere y'uko apfa ati cyangwa nubwo yagize mu rugendo na Yesu ndamubwira nese muvandimwe we uko ubizi Bikira Mariya yaba aragize imibabare ingahe rero abagenzi tuganda mu ijoro hari ikintu tugomba kwitondera muri ibi bihari inyigisho z'ubuyobe muri ibi bihe ukwemera n'ubuhakanyi bizaza mu cyayenge biri kuza rero biri kuza aho usanga abantu bagira gutya agafata ngewe biriya bintu birimo kumva bazi ugafata amasengesho hano na hariya ukaba ufite abigisha batandatu ukurikira icyarimwe ukaba ufite ahantu hatandatu usengera icyarimwe ukaba ufite ahantu hana bisa ubwo koko ngewe rero simbuza abantu gusenga pe simbuza n'umuntu gukurikirana amasengesho ariko genda kubwira nifata bike ubasha kutwara imana ngenda hamya ko ariko bimeze imana ntabwo itwemera kubatizwa mu matorero atatu icyarimwe imana yakubwira ngo bumuyoboke w'itorero rimwe uguma aho ngaho naho uzabarizwa ariko none ugasanga abakristo benshi muri iki gihe muriho cyane mwafashe impu nyinshi na nubwo ari zombi impu nyinshi hariya kwa pasiteri uriyo kwa padiri wagezeyo kwa muvugabutumwa runaka ni wowe kwa muntu ubonekerwa aha n'aha wagezeyo kwa ibyo bintu rero uzi icyo bizagukorera bizakumera nk'umugozi ukuniga kandi ntabwo uzamenya umugozi wakuniza ari uwuhe ubwo rero ibyo bigatuma muri kwa kugenda gutyo abantu bari kugenda bayora inyigisho ziyobye zipfuye ese bagenzi tugana mu ijoro ububabare bwa Bikira Mariya ni bungahe turabuze n'ububabare burindwi kandi n'ibihe byabwo birazwi umuntu uvuga ngo ni ububabare ngo ubwo yageze ngo mu gihe yagendanaga na Yesu ngo cyangwa n'ubwo yageze ngo mbere y'uko apfa hari ububabare bwa Bikira Mariya butandukanye
Iyo rero umuntu byatangiye kumucanga gutyo ngiyewe mita mwumva mwavuga n'uyu muntu ari mu nyigisho nyinshi hari umuvandimwe arabavandimwe bajya banyandikira ko mama Louise ngo rwose ngo nsengere ngo rwose ngo hari ikibazo mfite kuko nkumva ko hari ikibazo gikomeye ngo hari nabandi bantu bari kunsengera ngo ariko rwose ngo nyagasani ngo ngirire ubuntu ngiyewe ibyo ngibyo rero ndavuga nti ni byiza ko dusenga ariko ngiyewe iyo ndi kukwigisha ndakubwira ntifata ku mana kuko ntagara ubwinshi umva tucyumvikaneho kandi munyumve pe si ubwinshi bw'abasenga si ubwinshi bw'amasengesho buzagukiza ahubwo reka nkubwire ikintu kigiye kugukiza uzakizwa n'impuhwe z'Imana ku isaha yayo iravuga iti iki kibazo ntigikemuke ntabwo ari uko batakambye ari abarokora abandi bagiye mu mazi menshi abandi oya abantu rero dufite icyo kintu hari umuvandimwe umwe cyokora byarambabaje Imana imbabarire hari umuvandimwe umwe wagize ikibazo impamvu mvuga ngo umwe nuko ari we namenye yagize ikibazo noneho muri cya kibazo arambwira ati mama Louise umfashe gusenga kubera rero ko nshaka ko icyo kibazo gikemuka rwose nanjye hari abandi bantu nahaye inshingano zo kunsengera kandi kubera ko mbabajwe n'icyo kintu izo nshingano nagiye nzishyiraho n'imihigo iyo mihigo kandi ndi kugerageza kuyigura ariko akondisiyo ko Imana ibikora uko nshaka icyakurikiyeho rero ni iki ngewe cyakora mva naramubwiye nuko ntavuga amazina ye ariko naramubwiye ni nyamara ibi bintu ngewe ndi kubibona muri ubu buryo niko Yesu ari kubinyereka mbona ko bitamuryoheye kubera ko bitari bimuryoheye nyine si byo yashakaga mbese anshyira ngo nange nari kumubare kamemo w'abamusengera ariko anshyira mu mubare w'abanyuma kuko hari abambere bamubwiraga bati bizagenda gutya bizagenda gutya ubwo rero uko nguko yasengeshaga yatangaga mbese ndakamuka yatangaga n'imihigo kuba musengeraga rwose nibikunda nzagira gutya nzajya kandi none akagira nibyo atangiye gushyira mu bikorwa ariko ari nk'uburyo bwo gutereta Imana ngo bizakunde ngera ndamubwira ni rero ntago ari kurya Imana ikora buriya njye Imana nabonye mwa bavandimwe banje mwe ni Imana y'Imana y'inyampuhwe gusa ariko Imana ntigurirwa mbabwize ukuri Imana ntigurirwa rwose icyo ngicyo nkibabwire nuko ubwo rero uwo muvandimwe abantu bajya ku mavi benshi bajya ku mavi ubwo nanjye ubwo nawe ndanari mu mubare w'abari ku mavi ariko mu buryo bwa rozari n'abandi mu buryo bwabo n'abandi mu buryo bwabo byaje kurangira bite rero byaje kurangira kuko bidakunze nkuko nari nabimubwiye ubwo bidakunze rero yewe we ati mama Louise ati ntabwo numva impamvu Imana itabikora atese ubwo ni ukuvuga ko niba dusenze itumva atese ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo mbese Imana igiye mu rubanza noneho Imana igiye mu rubanza Imana irabazwa Imana ijya muri entero gatware mbwira Yesu ntihakandi ni entero gatware kurayikora Yesu ajya muri entero gatware ajya muri entero gatware ariko birangira Yesu atsinze ngiyeho uwo muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru ngiye ni nabo ubwende nove mu muvandimwe reka nkugira inama bigenze gutya kandi ugera aha ngaha ngo ya ngo urumva ngo ngiyeho rwose ngo sinabikora ngo se ngo Imana irabeshya ngo Imana se kwitibeshya nyamara njyewe nakwishyiriye inama burya rero bavandimwe hari ibintu dusengera hari n'ibindi tugomba gushyira mu bwenge ntabwo Imana yaduhaye ubwenge bwo kukanura amaso Imana yaduhaye ubwenge ngo dutekereze ni ukuvuga ngo hari ibintu tugomba gusengera hari n'ibindi tugomba gushyira mu bwenge tugatekereza nk'abantu bafite icyo bita wisdom ubuhanga kuko ubuhanga turabufite kandi Imana yarabuduhaye ubwo rero umuvandimwe naramubwiye niko muvandimwe hari ibintu njyewe mbona ushyire ukwiriye gushyira mu bwenge ngo ya ngo Imana izabikora okay turabyibara kuko akomeza gusenga Imana ikora uko ishaka yabikoze ari uko ishaka koko njyewe niyo mpamvu njya mbwira abagenzi bagana mu ijoro nonse abisengesha ujye utegereza ko n'Imana izabikora uko ishaka oya ntabwo izakora uko wowe ushaka kuko nikora uko ishaka izaba ari Imana ibera izakora uko Louise ashaka ikora uko runaka ashaka hanyuma nibigera kuri runaka yange we yakora ko ari Imana itabera isubiza kimwe yavuga ngo ndakora ugushaka kwanjye
noneho rero Louise nkaza nyagasane ikoreze n'ikindi ngeze nishimiye runaka none rero nyagasane mu nkuri ruhande ntihamukure wenda kwera kubera impamvu zayo bwite njyewe ntamenya niyo mpamvu rero mu gusenga bavandimwe n'icyo ndi kubabwira twihatire kwakira ugushaka kwa data. Hallelujah. Nicyo nshaka kubabwira. Nuko rero uwo muvandimwe byarangiye rero bitagenze uko yabyifuzaga ararakara kuko Yesu ajya muri entero gatwara biratinda ariko mu bihe byashize nagiye kumva numva ko wa muvandimwe nako yarambwiye ati ndi kubikora kwa kundi wabimbwiye kandi nyamara byari gushoboka ko twari kubikora mbere tugere ku rwego rukabije. Icyo nshaka kuvuga niki rero hari abantu bazi ngo runaka ari gusenga runaka ari gusenga ari nko nge navuga ngo ni nko gupiganisha impano si gupiganisha impano niki koko ngo na runaka ari ansengere ngo na runaka ansengere none ukumva ko kubera ko ari kugusengera ari abantu 10 cyakindi cyarumukara kiri buhindu kumweru kandi wowe utabigize mu ruhare nabwo byakunda niyo fata umwanya wiherere mazu senge suka maganya yo mutima imbere y'Imana yawe yibwire byose ku murongo bikugoye Imana iragukunda nabwo yaguha na si wowe arubwo uvuze ngo Louise ngo ajyafata mwanya maza gusengere reka jyufata umwanya usenge. Hallelujah. Jyufata umwanya usenge wiherere n'Imana uyibwire Imana iragukunda ireba mu mutima wawe ntabwo yagutererana. Hallelujah. Ariko ni wowe ugiye hariya rero wenda tuvuge urimo kwiyibira uri kwisambanira ngo Louise ari kumavi ngo ari kuvuga rozari ngo buriya ngo nziba bikunde ntabwo byakunda naho navuga rozari 5 nubwo wabambwiye uti mama Louise rero usenge wenda tuvuge twaguye mu mutego umwe mama Louise rero usenge ngiye kwiba hariya bikunde yewe yewe wibwira ngo ndi busenge hanyuma rozari ijye gutuma wiba ntabwo bikunde ikora ugushaka kwayo Yesu azabikora ugushaka kandi ugushaka kwe kuragororotse kuko na wa wundi ugiye kwibwa nawe n'umwana w'Imana nawe ugiye kwiba nawe uri umwana w'Imana na Louise uri gusenga nawe n'umwana w'Imana kuko abana b'Imana ari batatu hakaba hagiye kuba mikibi cy'ubuhemu bigende bite Imana yari ikora nk'Imana murabyumvise ngaruke rero kucyo naye navuze hari abavandimwe benshi bari kugenda bafata inyigisho z'ubuyobe zikagenda zibashyira kure y'Imana ndetse abenshi ngende kwakira muri iki gihe n'abantu bafitanye urubanza n'Imana kubera kwa kundi kuyoragura ngo hari yase ngo ko bari baravize gutyo cyangwa ngo muvandimwe akambwira ngo mama Louise ngo rwose muzikongwa izi nyigisho zawe ngo zisa nawo ngo nizo batanzana nangwa na hariya ngewe rero yeza bimbwira aho hose sinari impazi ngiye yabimbwiye gutyo ndanyije navuga niyo mbese nuko biba bimeze kandi nshima Yesu kwabimbwira atabigereranya nibyo runaka yambwiye kuko abigereranyije navuga ni yewe ni nibyo runaka yambwiye icyo genaga ari Yesu waba wambwiye ni runaka waba wambwiye Yesu rero akaza ntanabizi ibyo byavugiwe aha nasimbimenye ariko Yesu akabimbwira nabwo ari bibi rero ko mwasoma makuru y'ahandi si cyo mvuze ariko icyo nshaka kuvuga nuko ari abantu benshi bakunda kureshesha Imana kugira ngo bemere kandi baragize abantu mara no kubikora gutyo ntibanahinduke njyewe rero ndi kubwira abagenzi bagana mu ijuru nimufate n'inama ariko njyewe noneho n'inama ubu ngiye gusorezaho ndi gutanga inama ya kivandimwe nkugiriye inama mugenzi ugana mu ijuru nakubwira nifata ahantu hamwe uhafate kandi uhafate ukomeje kandi aho nakubwira nifate rero zari dongobi njye navuga ni dongobi yaraje yarabivuze ati mugume muri kiliziya yashinzwe na nyagasani Yesu njyewe kandi ubwo twarabivuze twanabisubiyemo herera njye ndi hafi gusoza izi nyigisho kuko ndasubiramo nkavuga nti nyagasani ibi ni twabivuze sindukabivuze 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 none tuzabisubiramo kugeza ryari sigaye mbura amagambo mashyashya yo kuvuga cyakora inyigisho igiye kuzakurikiraho byo izaba ari nshyashya amashimwe yahora ari mashyashya ariko ibyinshi mu bisobanuro ntanga numva ari ibyo nagiye ntanga nyine avuga ni nyamara
Ubwo rero reka dukomeze. Noneho rero kiriziya nimwe ikomoka ku ntumwa cyangwa ishingiye ku ntumwa. Ubwo rero niba tubyemera dutyo tuzagoma mu kwemera kwacu. Ariko icyo nsabye abagenzi bagana mu ijuru ni uko udashaka kuvuga ngo nawe unsengere ujye hariya ngo ariko ngo bariya ngo hari umuntu ushaho ngo umuvuga butumwa ngo aravuga ngo bigahita bikunda ukaburagi nawe unsengere ngo undi ariko hariya ari umuntu wabonekewe kebwe iyo muhuye akubwira ibyaba byose nanje mwanjanye yo ugahora muri mwanjanye kandi wagerayo yakubwira ngo byambwiye ngo numvise atari byo ni wumva wagiye washushye ugeze ibyo akubwiye kora ko bidahuye n'ugushaka kwawe uti sibyo ugasanga abantu benshi turinanirwa nitwe twinanirwa ntago ari Imana itunanirwa ntabwo ari Imana inanirwa kutubwira ibyiza ubwo twitwarinaniwe tabwira rero abantu bafite kwinanirwa muri bo be kureba ku Mana ahubwo birebe ubwabo ikebuke wirebe ni wowe uri kwinanirwa ntago ari Imana yakunaniwe hari abantu ujya kubona mu magroupe bari gukora left kubera iki yagiye muri audio ategereje ko yandwara izakira iya ndwara yatinda gukira ngo yewe ngo ahangahamwe neze ko nzasenga icyumweru kimwe murabona ngo ndabona ngo kwezi kuranye ngo kare ntago ndakira ubwo kandi akabarage kandi nyamara nyagasani yari cyari gukora ariko wakwihanganya ugategereza haleluya gutegereza rero n'urufunguzo rw'ibintu byinshi cyane none rero bagenzi tugana mu ijuru ndagira ngo mbwire abavandimwe rwose mwaretse tukihangana tugasenga Imana tukayitegereza rwose kandi hari n'ibintu njyewe njya mbona njyewe nk'ubwo muvandimwe mubwira njyewe ibintu Yesu yambwiye anambwira ati ibi bintu biri kumubaho niwe wabyiteye kandi nkabimubwira kugira ngo umuntu akosore ubushake bwe ahubwo kumva ko Imana igomba kugendera ku hejuru y'ibyo byose mbese ni ukuvuga ngo Imana nirebe uburyo wowe ntiyite ku buryo wowe wabaye cyangwa se wabigenje ahubwo yo nikora uko byakabaye bigenda ntabwo bikunda Imana yakubwira iti kugira ngo bigende neza tutangire ku ntangiriro ko rero ntutaba nka Dawudi ngo wakire ko wa mwana wabyaranye n'umugore utari uwawe agiye gupfa wayine nibyo nyine neza yajya ngo bigende bite Imana avuga iti ndikareka ngibi Dawudi ntabwo muzi amaze kurongora umugore wawuriye uko byamugendekeye bebeho rero Imana irarakara imaze kurakara umwana ababyaye iramwica kwa amaze gupfa nyine nibwo havutse Salomoni nuko ariko Imana yaravuze iti ntabwo nabyemera nabandi Imana ibera niba nemera ko iki kintu gica muri iyi nzira kandi kikagenda neza twebwe rero turashaka kugira ngo dutware ubwo reka tubifate muri iyo nzira yo kwa Dawudi dufate uwo mugore twica umugabo we kandi niturangiza umwana tubyaye abeho rwose ndetse akomere Imana ikavuga iti reka reka ntabwo byakunda kandi Dawudi yamaze kubona ko bigenze gutyo atakambira Imana imuha Salomo kandi Salomo abo mwamukomeye ndetse ufite imizi ushinze imizi rwose bivuga iki rero bivuga ngo Imana yacu ishobora kutubabarira ariko nyuma y'igihano niba rero Imana yavuze iti ndabanza ngucishe mu ishuri kugira ngo mbashe kukugeza hari akira no guca mu ishuri kuko abantu benshi ntago dushaka guca mu ishuri ry'Imana iyo twumvise ishuri nyine ibibazo biba insobe bagenze tugana mu ishuri rero twirinde kuguma kujarajara ubu rero ndi kugira inama bagenzi bagana mu ijuru kujarajara no kuva ha ujya hari yuva hari ujya hari ujya hari ujya hari ya oya mu kwemera dushikame Hallelujah. Dushikame uvuguti namenye Imana. Erega hari igihe kizaza Antikristo agaca muri izo nyigisho ziri kugenda zisirikira hirya no hino ku isi. Ibwo rero udafite ubushishozi bw'uyu munsi ngo ube warafashe impamba yo kumenya gusenga mu mutima wawe n'ubundi uzatwarwa n'inyigisho z'ubuyobe zizaba zigenda zaduka muri ibyo bihe kandi ibyo bihe ntibitandukanye n'ibi ngibi turimo. Umuntu akagira ukavuga ngo none se ngo ubwo babare bwa Bikira Mariya ngo nubwo mu gihe ngo yagendanaga na Yesu ngo cyangwa ni ngombe ngo ni mbere yuko apfa ubabare bwa Bikira Mariya burukubiri murumva ko abantu baba bahuye n'abandi babarogesha inyigisho zitarizo
abo rero mureke tubasabire. Imana rero iduha umugisha bavandimwe kandi iduha amahoro, kuko ibyo turimo byose dukwiriye kwibonamo amahoro kugira ngo dukomeze urugendo rugana mu ijuru. Kristo akomeze aganze mu mitima yacu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.